Shuti bavandimwe turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Twishimiye kandi kongera kubana namwe muri uyu mwanya. Turabiyegereje mwese abakurikirana Ubumenyi TV. Kugira ngo dukomeze isomo ryacu ry'igitabo cy'umuhanuzi Daniyeli. Uyu munsi rero tukaba turi gutangira kwiga igice cya 9. Igice abantu benshi bategerezanya amatsiko. Igice gikomeye kirimo ubuhanuzi bwa Daniyeli bugiye nabuhura na bino bihe by'imperuka turimo. Ari nazo mpamvu twahisemo kubaza kwigisha kino gitabo. Kuri ubwo rero tutarakomeza, reka tubaze dusenge Imana. Turagushimiye Mwami Yesu, bana natwe muri byose muri uyu mwanya wo kwigisha iri jambo ryawe. Imbaraga z'Umwuka Wera zibane natwe. Abatwumva badukurikira ku Menyi TV ubaho umugisha kandi ubishuye cyane. Ntibipfe kuvugwa gusa, nabo ntihapfe kumva gusa, ahubwo buri wese utegera izi nyigisho mana ntazumve nk'izacu, ariko azumve nk'isomo riturutse kuri wewe, kugira ngo imitima ibitekerezo ubugingo wongere bukire kandi burusheho gukomera mu Mana. Turagushimiye kutumenyesha ibidukwiriye muri kino gihe cya none mu izina rya Yesu. Amen. Reka dusome ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana riri mu buhanuzi bwa Daniyeli igice cya 9 umurongo wa mbere. Haravuze ngo mu mwaka wa mbere wo ku ngoma ya Dariyo mwene Hasuwerusi wo mu rubyaro rw'Abamedi wimitswe ngo abe umwami w'igihugu cy'Abakaludaya. Muri uwo mwaka wa mbere wo ku ngoma ye njewe Daniyeli nasomye ibitabo bisobanurira umubare w'imyaka Yerusalemu hazamara hashenwe ko ari imyaka 70. Byavuzwe n'ijambo ry'Uwiteka mu kanwa k'umuhanuzi Yeremiya. Amen. Turabiyegereje kandi muri uyu mwanya tugira ngo dukomeze icyigisho cyacu cyangwa kino gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli. Nanone muri uyu mwanya tukaba tugira ngo iki gice cya 9 tugiye kwiga murusheho kugikurikira neza kandi murusheho kugishurirwa, kandi birashoboka ko ukivugaho wenda make, ariko mwebwe mugifateho umwanya kugitekerezaho no kugishakira ubusobanuro buhagije no gusaba Umwuka Wera kubashurira byinshi. Kino gice rero cya 9 Biblia yavuze ngo Daniyeli yari yicaye hari ku ngoma ya Dariyo ku ngoma y'ubwami bwe bwa mbere akije ku ngoma amaze umwaka umwe. Daniyeli ngo sura mu bitabo, asoma ibitabo, wasoma ibitabo asanga ngo bya bitabo biramwereka ko igihe Yerusalemu izasenywa hagashira imyaka 70, hanyuma Isiraheli bakongera kandi bagasoma ibuca. Amaze gusoma yabonye mwari makuru, yabonye mwari magambo bimutera gusenga Imana. Daniyeli amaze kwibuka ko, amaze kumva ko bakwiriye kuzasubira iwabo n'igihe cyageze, abigira umutwaro ukomeye mu mutima ngo atangira gusenga. Afata amasengesho y'ibyumweru bitatu minsi 21. Iyo minsi ari gusenga yatanzanyije n'ikintu gikomeye, yatanzanyije no kwatura ibyaha byabo, yatanzanyije no kwatura ibyaha by'ubwoko bwabo bari barakoze. Impamvu yabajyanye mu bunyage yari iyihe? Bari baragomeye Uwiteka. Iyo niyo mpamvu ya mbere ikomeye, nuko Abisiraheli
bagomeye uwiteka wakwibaza ngo abisiraheli bagomeye uwiteka bate abisiraheli bava muri Egiputa igihe cya Mose yarabwiye ngo nimugera mu gihugu buri wese azahabwa umugabane we buri muryango uzagira umugabane ariko umuryango wa Lewi bazaba batambyi banje bazaba batambyi b'Uwiteka bazakora iby'ubutambyi gusa indi miryango yose izana mu gutambira Uwiteka nibyo bizatunga inzu ya Lewi mu gihe gitoya baratashoboraga kugera mu gihugu baratamba uko byari bisaba uko Imana rero abategetsi barabikora ariko nyuma yabo baza kugira itege nkeya baza kugomera Imana twebwe gitamba ibitambo bishitse batangira gutamba ibitambo bidashitse kandi mu mategeko ya Mose ibyo Imana yari yaramubwiye yaramubwiye ngo izo muzo z'abatamba igitambo cyose kiza kiba ari igitambo kizira inenge itungo ryose bazotanga kirikaba itungo rifite inenge baza bashaka itungo ridafite inenge aba ariryo batambira Uwiteka bagera igihe noneho batangira gutamba ibifite inenge Imana irabigaya bageraho nazo batangira kubireka kuri iyo mpamvu yo kubireka ngo bituma inzu ya Lewi y'abatambyi isonza wimara gusonza nayo yigira inama yo gushaka imibereho yo gushaka uko babaho nibwo bagiye bafata inzu umwe batambiraga mu rusengero rw'Uwiteka bagiramo ibizumba bagashyiramo amatungo yabo yo gucuruza bagashyiramo na forex yo kuvunja ifaranga bagatubatika Abisirayeli ko uzaza gutamba azaza azana amaroma amafaranga y'amaroma hanze yarangiza akajya muri office muri forex akayavunja mu mayuda amayuda akabari baguraho amatungo bakabona gutamba icyo gihe rero abatambyi bakunguka muri forex yabo mu buvunjayi bagasaba bakunguka no kwitunga bagurishije yamara umuntu akabona kuri tanu bituma abalewi batapapasi bata intumbero yabo bata umugambi wabo bata intego yabo yo gukora ubutambyi batangira gukora business Imana ngo irababara Imana irabasiga Imana ibavaho Imana iraceceka Mungu akaba kimya ama imara imyaka 180 Imana itavuga nirwo rero karatasi ruri hagati y'isezerano ya kera n'isezerano rishya iri papuro rutanditseho uri ya kugaragaza gucicika kw'Imana Imana iraceceka imyaka 180 muri icyo gihe Imana yaricecetse nibwo havutseho amagurupe imigwi havutseho imitwe hari umutwe w'abasadukayo w'abafarisayo umutwe w'abanditsi umutwe w'abanazaruti imitwe igera kuri 9 yose yavutse muri icyo gihe Imana yaricecetse kugeza igihe cya Yesu aje nibwo ageze muri Yerusalemu araba gushaka ry'inzu ya Data rirambye agiye yinjiye mu rusengero ngo asanga barihinduye isega abambuzi barihinduye isoko barihinduye ibicuruzwa aratangira ngo arabirukana ahenangura ibi byashara arabasohora muri iyo nzu iyo niyo nzu rero bari baragize isega abambuzi yari inzu y'ubutambyi abantu bagomeye Imana bava ku Mana nanone n'umugabo Daniyeli agiye gusenga rero yari gusenga ibyo bisumuro ibyo byaha ibyaha bakoze byari ibyo guta Imana no kwigomera icya kabiri ngo asaba imbabazi abwira Imana ngo Mana utubabarire twabukoye twakoze ibyaha icya kabiri twarakugomeye ntitwaganiruse mu mategeko waduhaye twaragomye kugoma ni ukwanga itegeko wahawe gukora ni ukwanga icyo wahawe gukora n'ubutwaye uba wamugomeye no kwijira ishamba icya gatatu ariwe ngo twakoze ibibi ibibi ni bihe mu gihe cyo n'ibyo bari kubakora bakaba batamba bari kubazana ibintu bihumanye ibintu bizira inenge bifite inenge bitewe n'Imana muri icyo gihe nanone ibyo bigaragaza ko ari ibibi bakoze icyo ngiyo rero ngo twagucumuyeho kuko twaguretse Imana yacu tugucumuraho twakoze ubutari mu bushake bwawe Mana utubare twagucumbiyeho icya nyuma baravuga ngo ntitwigeze twumvira n'abahanuzi
kuko abahanuzi ba Yesaya na Yeremiya bagiye bahanura bahunye Israheli bayibwira kugarukira Imana, kureka ibigirwamana, kureka kwirara, kureka kwigendaho no kongera kugarukira Imana bakayikorera. Ntibigera abaha amatwi, ntibabumvira. Daniyeli cyo nacyo aracyihana, arabanga ubwoko bwacu ntibigeze bumvira abahanuzi. Ngibyo bintu rero Daniyeli yasabiye Imana imbabazi, asabira ubwoko bwabo. Amaze gukora amasengesho y'ibyumweru bitatu arangiye, hanyuma kuza marayika Gabriyeli araza ashaka kohereza kumuhereza ubutumwa, ashaka kumubwira ibyo Imana yamutumyeho, ibisubizo byo kwasengera. Abwira Daniyeli ijambo rikuru, arimo ngo Daniyeli mwagukunda ubitangire gusenga ngo ijwi ryawe ryarumvikane, ariko ngo nahuye n'ubwami bw'Umumedi n'Ubuperesi mu kirere. Ubundi uriya marayika Gabriyeli ashinzwe gutanga mesaje, kandi ngo ubwami ariko kuvuga ntabwo ari abasirikare b'igihugu ariko kuvuga, marayika ariko kuvuga abadayimoni bashinzwe icyo kirere cyo gufunga ikirere cyo mu bwami bw'Umumedi n'Ubuperesi. Chokimana uyu munsi nasenga kavuga ngo marayika kaza kambwira mu bisenge twarumvise, ariko twimiriwe n'ubwami bwa Ohio. Nuko mu bwami bwa Ohio biba bisobanuye iki? Ikintu kirere cya Ohio gifite abami babo b'abadayimoni bashinzwe kwimira ibisubizo byacu, ndetse bashinzwe no gutangira amasengesho yacu. Urwo rugamba rero rwamaze iminsi 21 kugeza marayika Mikayeli amanutse, marayika w'intambara aza kurwana, ahesha mugenzi w'inzira arazagara kuri Daniyeli. Amaze kumugeraho yamubwiye iby'umweru 70, aramubwira ngo nubwo ibyo ngibyo wasenze usaba Imana imbabazi nizo, ariko dore Uwiteka yampaye kukumenyesha ibizaba mu byumweru 70. Ngizo rero ibyumweru 70 twinjiyemo, tugiye kuvuga rero detaye ya bino byumweru 70 uko Imana yabibwiye Daniyeli. Imana ibwira Daniyeli irabwira ngo ibyumweru 70, icyumweru kimwe muri zo z'umweru 70 kizaba gifite imyaka 7, icyumweru kimwe kizaba gifite imyaka 7. Noneho icyumweru kimwe n'imyaka 7, ikindi cyumweru, noneho iki ngiki kikaba icyumweru kimwe. Nashaka ko dukora imibare gato. Iki ni icyumweru kimwe gifite kigizwe n'imyaka 7. Nimba noyandika ururimi rw'ahandi wacu cyangwa se nimba nogira okay n'urumwe rw'i wacu, iki cyumweru muraza gusoma ibyumweru zo 70 mu murongo wa 24 n'umurongo wa 20 kugeza kuwa 26, niyo muri buze kumvamo icyo Daniyeli Imana yazimubwira hano. Hanyuma rero ibyumweru 70 guhera igihe uno mwami w'Ubumedi yabahaye koreshi yabemereye gutaha, yababwiye gusubira iwabo, yababwiye kujya gusana inkike, kuko bagiye bataha mu bice bitatu bikurikirana, hagiye igice cya Ezira, hagenda Nehemiya, hagenda Zerubabeli. Muri ibyo bice mbere ko itegeko risose ribemerera kujya gutaha iwabo gusana Yerusalemu inkike zabo, wewe icyo gihe ukageza kugeza Yerusalemu yubatswe, mbese irangijwe gusana, habayeho ibyumweru 70.
Biyofunga ni biringu mshaba ye. Ugwani kufuga ngo. Nikino chunga ilu kimne. Kari indwi. Gukuba na kari indwi. Bikaba. Ijunga ikaba imyaka. Iki chunga ilu kimne. N'imyaka irindwi. Nono bino chunga ilu birindwi. Gukuba na kari indwi. Chunga ilu wakuba semo birindwi. Nukuba ngo ikaba imyaka. Mirongo ine n'icyenda. Mudukurikire neza icyumweru kimwe n'imyaka irindwi guhera bahawe itegeko ryo gusana Yerusalemu kugeza barangije batashe bakubaka bagasana bakarangiza byatwaye imyaka byatwaye icyumweru birindwi ni ukuvuga ngo turafata kino cyumweru kimwe tugikuwe n'icyumweru birindwi bubasemo byose bikaba imyaka mirongo ine n'icyenda icyo ni igice cya mbere cyangwa icyumweru mirongo irindwi igice cya kabiri kirimo ijumweru mirongo itandatu na bibiri bino ijumweru mirongo itandatu na bibiri byahereye icyo gihe Yerusalemu amaze kubakwa kugeza Yesu avuse no kugeza Yesu akuwe mu mubiri cyangwa se azamuwe akuwe ku isi ibyo byumweru byose byahwanye n'ibyumweru mirongo itandatu na bibiri ibyumweru mirongo itandatu na bibiri nanone bihwanye n'imyaka bihwanye n'imyaka magana ane na mirongo itatu n'ine ngibi ijumweru rero bigera kuri noneho dufashe bino ijumweru mirongo itandatu na bibiri aho tukongeraho bino ijumweru birindwi bino bya mbere ni ukuvuga ngo biraba ijumweru mirongo itandatu n'icyenda ibi ni byo ijumweru Daniyeli yeretswe nuko byagiye bigaburwa noneho rero dufate imyaka yatwaye byatwaye byose bino byumweru mirongo itandatu n'icyenda turafata ino myaka ibyumweru mirongo itandatu na bibiri ariyo myaka magana ane na mirongo itatu na kane twongereho imyaka y'ibyumweru birindwi ariyo myaka mirongo ine n'icyenda noneho hano turabona gatatu hano tubona umunani hano tubone kane ni imyaka magana ane na mirongo inani n'itatu iyi niyo myaka byatwaye guhera umunsi batanga itegeko ryo kubaka ryo gusana Yerusalemu kugeza umunsi Yesu yakuriwe mu mubiri cyangwa se yazamutse amaze kubambwa no kuzuka agiye mu ijuru nibwo byatwaye ino myaka magana ane mirongo inani n'itatu noneho rero mu byumweru mirongo irindwi haracyaburamo icyumweru kimwe icyumweru kimwe kibura nicyo gifite nanone imyaka irindwi kandi mwatye ya cyangwa se nusu ya ibintu by'umweru birindwi ni imyaka itatu n'igice imyaka itatu n'igice niyo myaka irindwi cyo cyumweru cya nyuma cya mirongo irindwi ni ukuvuga ngo ubu nyine dufite imyaka nyuma rero amaze kwerekwa iyi myaka magana ane mirongo inani n'itatu Yesu amaze kuzamuka amaze kuja mu ijuru azuse agiye twinjiye mu cyo bise kipindi cya kanisa iki kipindi cya kanisa aricyo kimaze imyaka ibihumbi bibiri irenga kuva umunsi Yesu Kristo abamo ku musaraba agakurwaho mu mubiri nibwo niho habaye iherezo ry'imyaka magana ane mirongo inani n'itatu ubwo ni ukuvuga ngo duhita twuzuza icyumweru mirongo itandatu n'icyenda dusigaje icyumweru kimwe cya mirongo irindwi ni ukuvuga ngo rero icyumweru cya mirongo irindwi nicyo tugiye kuzigaho ubukurikira
mbibutse ko nyuma ya Yesu kugenda turamirizumwe 1969 twinjiye muri kipindi cya kanisa ari cyo turimo kugeza magingaye nyuma yago rero tuzaza gukurikizaho icyumweru cya nyuma nacyo tugisesengure tukivuge uko kirimo imibabaro ya Israheli Imana bafashe kandi bagire neza kudukurikirana ku Mini TV tubibutse gukora share na subscribe kugira ngo abantu bose babone izo nyigisho zabafasha murakoze cyane.